Bob Marley bamurasiye iwe mu rugo ari kumwe n'umugore we arakomereka gusa umurara mu minsi 2 gusa yagiye gukora igitaramo afite n'ibikomere. Bob Marley yarwaye kanseri abaganga baje kumuvura yanga yuko mumuvura kubera amahame yagenderagaho ya Rastafari. Bob Marley yabyaye abana 11 gusa bivuga yuko aba bana abarenga. Bob Marley yigize kugwa mu gitaramo ari kuririmba nyuma yuko kanseri yari maze gukwirakwira umubiri we yaramuzengereje. Bob Marley yikundiraga kunywa agatabi, n'umwe mu bazamuye injyana ya reggae. Ibya Bob Marley ubundi byagenze gute hosaho twagiye. Bob Marley ubundi yavutse mu 1945 ku itariki 6 mu kwezi kwa kabiri avukira hitwa 9 Mile muri Santana Parish ahangaha akabari muri Jamaica. Hanyuma se umubyara imubyaranye na mama we ariko papa we yari afite imyaka 60 hanyuma nyina yari afite imyaka 18 gusa. Hanyuma papa we akaba yari umuzungu w'umusirikare ukomoka mu Bwongereza, hanyuma nyina bakamwita Cinderella Boka akaba yari umugore w'umwirabura wakomokaga muri Jamaica. Hanyuma rero Bob Marley yatangiye kuririmba akiri muto cyane kubera ko ku myaka 17 muri 1962 ubwo yatangiye gushyira hanze indirimbo ziwe za mbere harimo nyitwa Judge Not, One Cup of Coffee ndetse n'izindi. Hanyuma muri 1963 afatanyije n'abarimo Peter Tosh, Bunny Wailer baje gutsinga itsinda rikomeye cyane baryita The Wailers. Hanyuma Bob Marley muri 1963 ku itariki 10 mu kwezi kwa kabiri nibwo aje kuba arongora umugore we Rita Marley. Hanyuma rero Bob Marley yaje kujya gukora mu ruganda muri uyu mwaka, ndetse muri uyu mwaka wa 1963 nibwo Bob Marley yaje gutangira kwizera imyizerere ya Rastafari ndetse atangira no kugenda ayikurikiza. Hanyuma rero mu 1973 Bob Marley yaje gusohora album yatumye amenyekana ku isi hose ahita ngo ni Catch a Fire, hanyuma iza kumenyekanisha. Hanyuma ku itariki 3 mu kwezi kwa 12 muri 1976 Bob Marley n'umugore we Rita barasiwe i Kingston, ariko icyo gihe ntabwo bigize bapfa ahubwo baje kuba bakomereka. Bakimara rero kurasa Bob Marley we n'umugore we ku itariki 5 mu kwezi kwa 12 muri 1976 haciyemo iminsi 2 gusa Bob Marley bamurashe yagiye mu gitaramo bari bahizina rya Smile Jamaica concert. Hanyuma iki gitaramo yagikoze n'undi afite ibikomere. Hanyuma Bob Marley yavugiye amagambo akomeye cyane kuri stage, aravuga ngo abashaka gutuma amahoro ku isi atagumaho bateza umutekano mukeya ntabwo bajya baruhuka, nanjye sinzigera nduhuka kuba nakora imiziki. Hanyuma rero Bob Marley yashyize hanze indirimbo yitwa One Love icyo gihe, hanyuma yanamumenyekanishije cyane. Hanyuma Nyakanga mu 1977 abaganga baje kumupima bamusangana kanseri mu kirenge, biba ngombwa yuko rero bamusaba yuko bamuca ino ry'ikirenge, ariko Bob Marley arinangira arabyanga kubera imyizerere ya Rastafari uyu mugabo ayizeraga. Hanyuma rero muri 80 yashize indirimbo yakunzwe cyane yitwa ngo ni Redemption. Hanyuma rero tariki 23 mu kwezi kwa 9 muri 1980 nibwo yaje kugwa muri stade muri Central Park azize yuko kanseri yari imaze gukwirakwira umubiri wiwe yaba mu bwonko, mu bihaha ndetse n'ahandi. Hanyuma rero Bob Marley umunyarege wari ukomeye cyane, umunyabigwi mu njyana ya reggae. Bob Marley ku itariki 11 Gicurasi 1981 i Miami ubwo yari afite imyaka 36. Inkuru mbi ku isi hose yarumvikanye, umuhanga mu bijyanye na reggae, umuhanga mu kuririmba ngo Bob Marley yitabye Imana. Hanyuma rero Bob Marley nubwo yitabye Imana akiri muto cyane yari yarashyize indirimbo zagiye zikundwa ari nyinshi cyane. Nakubwira ko rero yashyize muri 74 indirimbo yitwa ngo No Woman, ashyiranze One Love muri 77, ashyiranze yitwa Redemption Song muri 80, ashyiranze yitwa Three Little Birds, ashyiranze yitwa Buffalo Soldier, ashyiranze yitwa Could You Be Loved, ashyiranze Is This Love, ashyiranze yitwa Jamming, ashyiranze yitwa Get Up, Stand Up ndetse n'izindi ndirimbo nyinshi Bob Marley yagiye ashyira hanze, ariko izo ndirimbo zose zikaba zari zirimo ubutumwa, ariko cyane cyane akaba ari ubutumwa bwatumaga abanyepolitike barekera kurwana kubera ko muri ibyo bihe muri Jamaica byari bicika. Hanyuma rero Bob Marley bivuga ko yabyaye abana 11 gusa, ariko bakavuga yuko afite abana barenze 11 nubwo abazwa ari 11 barimo Ziggy Marley, Stephanie Marley, Damian Marley, Kayman Marley, Juliana Marley ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye. Hanyuma rero tugaruke ku cyatumye Bob Marley bamurasa. Bob Marley muri Jamaica hari amatsinda abiri y'abanyapolitike, hari itsinda ryitwa PNP cyangwa se People's Nation Party, hakaba n'itsinda ryitwa GLP
cyangwa se Jamaica Labour Party. Hanyuma rero ubwo yajyaga gukora igitaramo kimwe twabonye ngo ni Smile Jamaica concert, bivuga yuko Bob Marley we yavugaga yuko nta ruhande na rumwe muri izi mpande zombi ashyigikiye, ariko abantu bo bakavuga yuko Bob Marley afite uruhande muri izi mpande ebyiri ashyigikiye, ariko nanone bagashyira mu majwi uruhande rwa People's Nation Party PNP bavuga yuko Bob Marley yaba arushyigikiye. Icyo gihe rero urumva bari mu ku ruhande rwa Jamaica Labour Party ntago bari kumurebera izuba, byabe ngombwa ko rero bamusanga iwabo Bob Marley baza kuba abamurasa, nubwo we yavugaga yuko nta ruhande na rumwe ashyigikiye. Ndetse n'igitaramo yakoze cya Smile Jamaica concert cyari igitaramo n'ubundi cyo guhuza abaturage ndetse n'abanyapolitike barwanaga muri icyo gihe. Bamwita Bob Marley. Ngira muri comment umbwire icyo murifuza ko twazagaruka ubutahangira muri comment, hanyuma umbwire nihe ndirimbo wakunze ya Bob Marley, hanyuma munyemerere ubutaha noneho tuzagaruke kuri Bob Marley ariko tureba ibya Rastafari n'impamvu Bob Marley yanze yuko bamuvura kanseri bagatangira kumuvura barakerewe ndetse ikaza kugeraho ikaza kuba yamuhitana. Bamwita Bob Marley naho nje nyitahoza.